Uyu ntago muzi. Yewe data we, ndamwibutse muri kampeni ajya ati: "Shusho, shusho," ngo shusho. Bushari yabaga amanitse idarapo ashaka kuvuga ngo shyushya, akajya avuga shusho, shusho. Nkava inyuma nkajya kureba uwo muntu. Namurebye nka kabiri nshaka kumwitegereza, nza kubona niwe, kubera ko izina rye ntarifata kenshi. Nabaga mpagaranye na none se nkavuga nti: "Wa mugabo ufite amaherena menshi." Yego, ariko nyine niba ari kuri abasitari musa, ariko nyine ngira iyo murebye mpora numva mfite amatsiko yo kumureba. A few moments later. Ni sawa cyane, ariko ni nk'izo mvune zose, ariko ugasanga nk'umuntu uhagarariye abanyamakuru bigenga ngo nta nubwo akuzi. Uwabarinde? Umuntu bita Scovia bamubajije Bushara, aravuga ati: "Wapi kabisa." Ibyo bintu nanjye mba narabibonye, ariko ntabwo aba ari ibintu birenze, kuko ntabwo aba ari umunyamakuru w'imyidagaduro, aba ari umunyamakuru wo mu masasu, intambara, ibiki n'ibiki, yeah. Birumvikana, ntabwo wamurenganya, byumvikana, yeah. Ariko nawe nk'umusirikare mukuru aba agomba kukumenya.